kuvuga imibereho y'umubyeyi Etienne Kayitenkore Basangano ntabwo byoroshye, ntabwo binyoroheye kuko twari tumaranye imyaka 57. Nabanza ngashimira Uhoraho Imana yacu yamuduhaye imyaka 80 irenga, kandi ikamurekeza mu rugendo rwe ari mu mashuri, ari yubaka urugo, ari mu kazi. Iyo Mana niyo yamushoje byinshi, tumushima uyu munsi. Etienne Kayitenkore Basangano namusanze muri Université Louvain ya Leopoldville, ubu ngubu yabaye Université ya Kinshasa. Nasanze arangije imyaka 2 ibanza, atangiye 2 irangiza. Yize neza cyane, iteka abonaga amanota ari hejuru muri university, ndetse ashaka kubona PhD. Jury yamuhaye mention la plus grande distinction. Ibyo rero nabyo ni bigaragaza ko yari umuntu udasanzwe, kubona la plus grande distinction muri thèse ya doctorat. Atangiriye imirimo, yabaye umwarimu igihe gito muri université. Igihe nanone yari Université Louvain ya Kinshasa, ndetse n'ahibereye Université ya Zaire. Hari inyigisho yajyaga atanga kuva muri 75, 1975 yabaye umuyobozi w'inganda zikomeye cyane, uruganda rukomeye cyane muri Congo, rwari rufite amashami mu ntara zose. Uwo murimo nawo yawukoze neza cyane, ku buryo abazungu bari bamuhaye uwo murimo bavuze ngo ni ubwa mbere tubona umwirabura ugira umwete nk'uwo nguwo, kandi akubahiriza igihe, akaba no ku isaha mwahanye atarenzaho n'umunota n'umwe. Ari muri icyo kigo rero byamubereye uburyo bwo gufasha abanyarwanda benshi cyane, ndetse nanjye ndimo. Atubanira neza cyane, yari afite umwana w'imfura, nako dufite umwana w'imfura. Hanyuma twaje kubyara n'abandi, ariko batubereye ba data, batubera ba mama, kuko hari igihe cy'ibyishimo baza kwishimana natwe, kandi bakadufasha kubigira byiza. Ari no mu byago, cyane cyane murabizi twari mu mahanga, ariko dukeneye gufashwa kurusha abandi. Yabaye umuyobozi mwiza, ayoboye ikigo gikomeye. Twajyaga tujyaho ikintu cyitwa SIZA, Cimenterie Nationale du Zaire, aho cyabaga i Rukara. Wajyayo ugasanga abantu, abo yakoreshaga, abo yayoboraga, hari abantu bamwubashye, bamukunze, bamuziho ubushobozi no kuba na discipline, n'umuntu ukunda akazi kanoze. Kuri we namubonye nk'umuntu nta bintu byo kujenjeka cyane cyane mu kazi. Yaba ari akazi, niba ari umunyeshuri, waba uzi ko ugomba gukora icyo ugomba gukora, nta kujenjeka. Iyo wabikora gutyo waba uri inshuti ye. Iyo watangiye kujenjeka, aho ngaho ntabwo mwumvikanaga. Hashize hafi imyaka 45 tumenyanye, duhuye Kinshasa. Twasangiye byinshi cyane,
hariya yari atuye n'ikimwenza twari turi, ariko tuza kugenda duhurira n'ahandi imuhira iwacu cyangwa se iwe. Yari umubyeyi wakundaga Imana akayiha umwanya, kenshi yazaga gusengera hariya muri Kristus cyangwa se n'ahandi, ariko ndibuka rimwe cyane cyane nari mvuye i Burayi ngera i Kinshasa, hanyuma njya kumuramutsa. Yarambwira ati shefu, ati uba ugomba kuba ufite ikiruhuko, uzaze umperekeze tujyane i Rukana nk'icyumweru cyose, ahantu hari simanteriye. Nuko turagenda, arambwira ati mu by'ukuri icyo nkujyaniye kugira ngo uzadufashe kujya dusenga, kugira ngo ujye utuvugira misa. Buri mugoroba nkavuga misa aho, agasoma isomo rya mbere yarangiza akarisobanura, amana agaseka. Tumara icyumweru aho ngaho. Yavuze ati ntabwo naba ngiye hariya gusa, ndashoboye kubona umwanya wo gusenga. Ubwo yaragiye no gusangira ubunani n'abakozi be. Ndibuka ko na minuwe yageze, akavuga ati bonane, dushimire Imana itugejeje aha, ihora idukorera ibintu byinshi, kandi none ubu ngubu hari ikindi yatwongereye. Ati jyewe yampaye indi simantori i Lubumbashi, ati ubwo rero namwe ndabongerera umushahara uko uyu mwaka utangiye. Nubwo cyane cyane ibyo nari mbibuze mbabwira uriya mwanya yahaga Imana mu buryo bunyuranye, ahantu hanyuranye. Yakundaga igirize, kiliziya yarezwemo, bijyana n'ibyo byo gusenga cyane. Yari afite na mukuru w'umupadiri w'umusenyeri Kayihura, wari vikeri generali wa Musenyeri Sibomana, aribwo yazaga kumureba. Ndibuka ko no hambere aha ngaha Musenyeri Kambanda amaze guhabwa ubusenyeri aje hano, yaranepfanye yambwira ati ndamushaka uzamunzanire tumwakire. Mwibuka yaje mu rugo ajya ibibwe, avuye i Kinshasa ajya ibibwe, niho umubyeyi we yarari n'abavandimwe, aza kurara mu rugo, aza kudusura aranarara. Ndibuka ko twese ikintu yakubazaga uri umwana cyangwa ubona muri iki gihe cyo kwiga, yakubazaga niba wiga kandi niba wiga neza. Arambwira ati rero niwiga neza ugatsinda nzaguha itike uzaze kwiga i Kinshasa. Urumva kera ubushobozi mu bantu bamwe ntabwo bwabaga ari bwinshi. Iyo washobora kohereza umwana muri universite yabaga ari amahirwe cyane. Ariko nshubije akandi kantu gato yanshaka gusinyara, ubwo yaraye mu rugo, ndibuka mama amuherekeje amufata akaboko aramushimira cyane, avuga ati rwose aturi imfura. Hari abandi baza bumva ko bakomeye bakajya kurara mu mahoteli kandi bafite ababyeyi, wenda bagerageza bakaza kubasura cyangwa bakabatumaho ngo basangiye muri hoteli. Wowe wemeye uraza urarara, turaganira, ntiwareba abana bose bacaracara buzuye mu rugo, ko mu ngo zose habaga harimo abana benshi cyane. Nko kuri Goma habaga abana bavuye hirya no hino baje kwiga. Ati ibi byose ntiwabireba uraza. Urumva rero yari umuntu wicisha bugufi, wubaha abakuru, wubaha ababyeyi n'abamukuriye, akigomwa akajya kubasura. Nubwo ko ari ukwigomwa, ariko twagendaga nk'ababyeyi babona abandi batitwara batyo, baza kuko bakajya muri hoteli, ahubwo bagatumaho ababyeyi ngo nibaze babasure. Rero ubwo ndibuka iyo jese mama amufashe intoki amubwira ati rwose twagushimye ko waje kwemera kurara muri kondisiyo natwe turimo. Igihe cyarageze turiga turarangiza, nihereho nshaka kuvuga akamaro yangiriye cyane, ari nako akagirira ababyeyi banjye. Naratsinze, ababyeyi baza kumbonera tike, babona n'umuntu icyo gihe Kinshasa hari kure,
banshakira umuntu wagendaga aramperekeza, aragenda ngeza kwa Kayitenkore mu rugo aho bari batuye muri campus mu mazu ya university. Batashye barahansanga, baranyakira, turaganira, warahageraga ukumva ari iwanyu. Kandi urumva sinahabaga njyenyine, hari abana babo bari bakiri bato, bariya bose bari bakiri bato, ariko hari n'abandi banyeshuri benshi n'abahagenda. Urumva harageraga ugasanga malgré ko usanze abantu benshi bakagushyira termales, kumvaga uri iwanyu. Arambwira ati ariko nubwo waje nari naremeye ko nza kwishyura tike, ati iyo tike rero nzayisubiza ababyeyi. Sawa. Hashize nk'icyumweru numva ntangiye gukumbura iwacu. Namubwira ariko ntiyatike wari wambwiye ngo uzasubiza iwacu, ntuzayibaye, ntuzayimbikira, uzayime umwaka ushize. Ati numva deja natangiye gukumbura, numva byanyobeye, ntiyatike wari kuzabasubiza, uzayireke uzayime maze umwaka. Atoya ati narabyemeye, nzayibasubiza, kandi nutsinda neza nzaguha n'itike ujye muri vacances umwaka urangiye. Hanyuma nza kumubaza ariko rimwe ndabyibuka nimugoroba tuvuye ku meza turi kumwe na mama n'abana, wanzana Kayitesi twari kumwe. Ndamubwira ariko nintatsinda se ntabwo uzampa ya tike? Ati iryo jambo urarivuga ute ryo gutsindwa? Ati wazanywe n'iki? Kandi bambwiye ko muri medicine mutangira muri nk'igihumbi mukazarangiza muri 100. Nibuga ijambo yambwiye ati nimurangiza muri 100 uzababamo, nimunarangiza muri umwe uwo mwe azaba ari wowe. Urumva rero mu bintu nta kujenjeka byabagaho. Niba waje uri umunyeshuri waje kwiga, umenye aho wasize iwanyu, umenye ko ufite barumuna bawe wenda bategereje, ugomba kuza koko ukiga. Yafashije benshi cyane cyane mu nzego zose, cyane cyane abanyeshuri. Hari n'uwamumenyaga gusa tuvuga nkaho ugendera ngo ni mwene wacu niki, n'undi umubyeyi wumvaga ngo hari umugabo witwa Kayitenkore Kinshasa, hari umuprofeseri muri universite, hari uwitwa Rwanyindo umuprofeseri muri universite, ati muzagende mumushaka. Ari benshi bazaga ari ukumva izina gusa, ukabona arahageze, ati umwana akivuga ati ngiye naturutse aha naha ndashaka ishuri. Koko abo bagabo bagahaguruka bakamushakira ishuri, bakamushakira uko abaho. Nyine ni umuntu witanze cyane cyane mu nzego zose. Habaye igihe hataba ifunguro ry'abanyeshuri, abanyeshuri bakirwanaho, kandi twadufaranga babaha two kwabasha ngo ni bourse, bagatanga bourse mu mazayire atagifite agaciro. Abana rero ntabwo bashobora kubaho, ariko icyo yakoze ni iki: yahamagaye umukuru wabo, ni dogiteri bamwitaga Kadafi, ariko izina rye ni Sebudandi. Tugira n'ibyago yitabye Imana umwaka ushize, yagiye akiri muto. None aramubwira ati mva, ntabwo nabagemurira muri homo ngo mbazanire ibiryo, abandi banyeshuri basanzwe batabakunda, none barushaho kubatoteza. Nzajya mbigura, yego mpahira abakozi banjye, dufite amasoko ataduhenda, nzabizana mbishyire kwa mwarimu wanyangaha mu rugo. Hanyuma wowe mukuru w'abanyeshuri, nzi yuko mubana nk'urugo, mufite ingo ndabizi, abahungu 5 bagashyira hamwe, abakobwa 5 bagashyiramo bakagira urugo rwabo. None uzajya uzana n'abo bakuru b'ingo zanyu. Noneho mwarimu uyu nguyu nawe ibyo nazanye byose babibagabanye ku buryo bungana. Hanyuma ntabwo muzagenda mubyikoreye umunsi umwe, kandi mwarimu ntazabatwara igihe cyose, ko byatuma abandi banyeshuri babimenya. Yarabikoze,
bimara igihe, bituma abana b'Abanyarwanda biga neza badashonje, kandi babwiye ko ntabwo abiguraga amafaranga bamuhaye, ntiyabiguraga amafaranga y'uruganda yayoboraga, yabiguraga amafaranga ye bwite. Yaje gutekereza aravuga ati ariko muri universite abana bava muri Kivu bazavuye mu mashuri y'abapadiri, natwe dufite abana bari mu mpunzi, cyane cyane hari benshi ni Bibwe na Hura. Twashatse ukuntu twafatanya na Monsinyeri Ngabo tukashyira ishuri abana bakabona uko biga, kandi iryo shuri kugira ngo rizabe ishuri rifite agaciro tukarishakira abarimu. Dufite abana barangiza muri universite, tuzabibaganiriza turebe abashobora kujyaho ubwa mbere. Yagiye kumvikana na Monsinyeri Ngabo bajya Bibwe bashaka bubaka amashuri, n'ubundi yari asanzwe, ariko amashuri y'abana bigira munsi y'ibiti. None bagira amashuri rero nka mashuri yandi asanzwe. Abana ba mbere niba nibuka neza, abarimu bagiyeyo, hagiye Aphrodise Karenzi arangije muri shimi yo kwigishayo, agenda na Karangwa abantu benshi bamuzi ku izina rya Benidisi, yararangije muri Droit. Bareba n'undi wari urangije wigaga muri Polytechnique, yari atararangiza, amazina ye sinyibuka kuko bakunda kumuhamagara Sigonye, ngo yasaga na Sigonye. Ni wa mbere bagiye kwigishayo. Iyo promosiyo rero y'abana 37, uko ari 37 bararangije bose babona diplome d'etat, uko ari 37. Ni ukuvuga rero bwa buntu navugaga yagiriye Abanyarwanda benshi, ariko cyane cyane yibanze ku rubyiruko. Murabizi mwese, turavuga ngo urubyiruko niho ejo h'u Rwanda. Twari tutarabona u Rwanda, ariko ntibwabura kuko igihe cyo utekereza ngo amaherezo tuzataha iwacu. Ariko no tutataha iwacu, akavuga ati mu mahanga tugomba kubaho neza, kugira ngo tubeho neza nuko tugira abana benshi bize. Icyo kintu cyamuhoraga mu mutwe, gushaka ko twagira abana benshi bize. Iyo abana bize babona akazi keza, bagafasha ababyeyi na barumuna babo. Yakundaga n'abantu, imuhira wasangaga bahuzuye, kandi akanabatabara cyane mu buryo bunyuranye. Ari abari Kinshasa, ari abari ino, ari abari muri biriya bya Goma n'ahandi n'ahandi. Yabanaga n'abantu neza kandi benshi banyuranye. Yakundaga umuryango we cyane, akawufasha akawitangira, adacogora ku manywa na nijoro, amasaha menshi akaba ubwo yiyibagiwe. Abana akabarera umurongo mwiza wa Kinyarwanda mu Bukristo, akajya bashyira no ku murongo igitsure cy'umubyeyi.
bafasha no kwiga cyane ibintu binyuranye hirya no hino hanyuranye. Umubyeyi Kayitenkore Etienne hariya aho twabaga mu mahanga twamwitaga papa na bana, na mama tukamwita mama na bana. Bari ababyeyi b'abana babo byinshi birumvikana, ariko babaye ababyeyi b'abantu benshi cyane, nanjye mbarimo. Rero muri aka kanya mbonye nk'umuntu wahabaye, navuga ko yari famiye, ntanamuvuze wenyine, yari famiye ntangarugero. Umuntu ubareberaho ukavuga uti nanjye, kwa kundi bavuga bati ababyeyi bari complémentaire, umugabo n'umugore ni abantu babaye complémentaire koko. Papa uraho uyobora urugo rwe, uyobora ibintu byose, n'umumama qui est vraiment une mama na bana koko mu by'ukuri. Urumva rero ni umuntu nzi nk'umubyeyi, nzi nk'umuntu wagize inshuti nyinshi nziza, nk'umuntu wahabaye nabonaga inshuti zahagendaga, ukuntu yabanaga n'abantu. Yari umuprofeseri muri université, ukuntu abanyeshuri be bamushimaga, abo yayoboraga muri za memoire n'ibindi nk'ibyo. Yagize n'urugo, agira urugo rwiza, agira urugo ntangarugero. Amboneyeho ndabimushima, ariko ngashima na mama na bana babyaranye abo bana, bakabarera kandi bakabarera neza. Kubarera neza ntimugira ngo ni uko ifunguro ryiza n'imyambaro myiza, ni ukubashakira cyane cyane amashuri meza. Uhoraho Imana yacu yabaye hafi igihe cyose. Abo bana biga amashuri bararangiza kandi bize neza. Abato murabazi, ariko n'abakuru murabazi. Ariko icyatumye nkunda no kuvuga ko ari Etienne Kayitenkore wa Sangano, ni uko izina ari we muntu. Sangano ni ukuvuga ihuriro. Iwe rero habaye n'ihuriro ry'umuryango wabo mugari. Umuryango mugari, hari abari muri Kongo, hari abari Burundi, ndetse n'i Bugande, cyangwa se n'ahandi aho abantu bari barahungiye. Twagize amahirwe muri Kongo no muri Zaire, batwemereraga kwiga. None abana bakava imihanda yose, akabashakira amashuri kandi akanabacumbikira. Abadacumbikiye bagashaka icumbi muri home, ariko iryo cumbi akazabaha ifunguro ribatunga n'ibyangombwa ku ishuri. Murumva rero niyo kugira ngo umuntu amwandike agomba kureba minerivare. Izo minerivare akaziriha. Yabaye isangano rero ry'umuryango wabo mugari. Ariko yakundaga n'igihugu, aricyo yakoragamo hariya, nacyo akakitangira cyane Kinshasa, atibagiwe urwamubyaye ndetse na Afurika yose. Ukabona afite ishema ryo kuba umunyafurika, umunyarwanda, kandi abikorera byombi, ari uwo mugabane wacu, ari n'u Rwanda ubwarwo. Yakundaga umurimo cyane. Kenshi akava ari imuhira Rigini akajya mu mujyi gukorayo, akaba ubwo umurimo umutwara, kandi ashaka kuwukora neza cyane, ndetse akanawuheraho afasha abandi, abaha akazi. Ariko yarawitangiraga cyane. Yari afite umurego ukomeye muri ako kazi no mu bindi, rigueur, ibintu
akora ashyizeho umwete kandi ashaka ko bikorwa neza kandi akanabitunganya koko. Ikindi yagenderaga ku isaha kenshi mwasezeranye nk'uko mbonye mu kanya banza narabimwigiyeho tugeze hano hasigaye iminota 2 ngo saa 10 igere, ariko biterwa n'uburere abantu barizwe kugendera ku isaha akabikora cyane. Ndibuka icyo gihe twari tugiye kugira ukara navuye Kimwenza muri communauté yacu Musanga imuhira azenguruka mu rugo yihuta ati genda ubwire mwene wanyuriya aze isaha yarenze. Ntoya aratekereza isaha y'ejo buri yarapanga ibintu bizakenerwa isaha y'ejo bundi ngo yamaze kurenza isaha kandi twabivuze kera ko tuzagenda isaha niyi. Nabwo ntoya nti ufite isaha yawe nawe akagira iye ireba ejo ibizaba bikenewe hirya no hino etc. Yego yarazi kwizihirwa, akagira naho aririmba umuririmbyi akaririmbo keza nawe akajyamo cyane iza Kinyarwanda zo hambere nizo mu Kiliziya zo hambere cyane ushize mu Kilatini ako kanya akizihirwa. Si umuryango we muto, si umuryango we mugari yitayeho gusa n'Abanyarwanda benshi nabibabwiye yarabafashije. Yahoraga iteka twabanye igihe kirekire nabibabwiye imyaka 57 kandi twarahoranaga kenshi. ambwira ngo ikizakiza twebwe nanone ni ukomeza kugira abana benshi bize, ariko kandi si ibyo gusa, burya n'abacuruzi bagira akamaro. Tubishoboye abashoboye gucuruza twafasha gucuruza, kuko baravuga ngo ubutegetsi buba bufitwe n'ufite iki? Uruhago rwuzuye amafaranga. Yanayoga mu Gifaransa, c'est celui qui détient les corridors de la bourse qui détient le pouvoir. Ibyo bintu rero bya iteka yahoraga ashakisha, ntabwo yicaraga gusa. Iyo mwahuraga aravuga ati ubushize twaganira iki harya, ukamubwira ubu twakongera tukavuga iki, uwo ni icyo wivuga, ariko n'abandi ntitwari twenyine, twari kumwe n'abandi, tukicara hasi tugatekereza ngo ni icyatuzamura. Ese twabana dute na bene igihugu? Turi mu gihugu cy'abandi, twabana dute? Ngo ntabwo dushobora kwibana ubwacu tutanabana na bene igihugu. We mwarimu, abarimu mubana mute? Wambaye kubabanira neza. Ariko hari n'abategetsi b'igihugu dufitemo abo twiganye, dufitemo n'abo twakoraga imirimo imwe. Abo nabo tugomba kubamenya, tukajya guhakwa, tugahakirwa ahantu hose hari bene wacu, cyane cyane muri za Kivu, kuko rimwe na rimwe bagiye babamera nabi. Tugahakirwa abantu bari za Bunya, tugahakirwa abantu bari hirya no hino. Kugira ngo tubigere rero nuko twagira inshuti, kandi inshuti murabizi ziragora, cyane cyane muri ibi bihe. Inshuti si ukuzibwira ngo urazikunda ngo birangire aho ngaho. Ugomba no kugira ituro kugira ngo tuzabishobore. Rero nuko twashyira mu bwacu, tukajya tureba buri wese uko ashoboye, tukagira isanduku yacu dushyiramo amafaranga.
twarabigerageje abantu baringaniye kandi byarakunze. Papy, nous sommes très chagrinés par ton départ, mais nous garderons au fond de notre cœur tous ces bons moments passés avec toi. Tu nous laisses en souvenir ton éthique de vie qu'on va essayer de mettre en pratique dans la vie de tous les jours. Que ton âme repose en paix. Papa, la nouvelle de ton décès nous a profondément peinés, d'autant plus qu'elle était brutale. On avait parlé avec toi 2 jours avant et les blagues que tu tenais et nos conversations nous montraient que tu étais en pleine forme, que tu avais retrouvé toute ta vigueur. Dieu en a décidé autrement. Tout ce qu'on peut dire, c'est qu'on lui dit merci parce que tu es parti dans toute la quiétude et dans tout le calme qui te distingue. Et on va garder d'énormes souvenirs de toi. C'est un peu difficile quand même aussi de ne pas pouvoir t'accompagner, de ne pas pouvoir t'embrasser une dernière fois aussi. Et nous comptons sur nos frères et sœurs, maman qui sont sur place pour t'accompagner dignement comme tu le mérites. On t'aime très fort et tu vas beaucoup nous manquer. Ah, ma chère maman, Babou, comme j'aime tellement t'appeler, on est de tout cœur avec toi. On aimerait être avec toi, on aimerait t'embrasser fort et pouvoir te consoler. On espère que dès que ça sera possible, on pourra venir sur Kigali et passer les moments avec toi. Mes frères et sœurs et toute la famille, nous sommes tous de cœur avec vous et nous espérons que ces moments difficiles pourront être traversés ensemble avec tout l'amour qui nous caractérise parce que nous avons une famille formidable. Papa, repose en paix. On t'aime très fort et tu nous manques déjà. Bonsoir tout le monde. J'ai décidé de partager quelques leçons que mon grand-père m'a appris. La première leçon, c'est on ne met jamais les coudes sur la table. La deuxième, c'est on écoute toujours ce que grand-mère nous dit. La troisième, c'est une bonne éducation est très importante. Et chaque trimestre, mon grand-père me demandait de voir mon bulletin pour vérifier que j'avais de bons points. Et la dernière, c'est qu'il faut toujours prendre soin de Lisa. Malheureusement, je ne suis pas là avec toi, grand-père, pour te dire au revoir une dernière fois. Quand on m'a dit la nouvelle, je n'ai pas pu le croire parce que tu as toujours été là pour nous. Tu as toujours été mon grand-père et d'un jour ou l'autre, je n'ai plus de grand-père. C'est pas une chose facile à accepter, mais je sais que là où tu es avec Papa Rocky, tu es avec tes frères et sœurs, tu n'es pas seul et tu vas continuer à prendre soin de nous. Donc, je ne suis pas triste et je vais essayer de ne pas être triste et de continuer à suivre tes leçons. Pour grand-mère, j'espère que tu continues à être forte et que tu vas continuer à faire des blagues et tu vas nous attendre et on sera là pour te donner de gros yambis quand on va rentrer. Pour tout le monde, j'espère que vous êtes forts aussi et que vous allez garder la mémoire de mon grand-père avec vous et qui vous a sûrement appris des leçons comme il m'en a appris à moi. J'ai eu de la chance d'avoir un grand-père comme le mien et je voulais juste partager ça avec tout le monde. Bonsoir à tous. Ce dimanche 21 juin 2020, j'ai fait cette vidéo en hommage à papa et pour vous partager mon expérience personnelle. J'essaierai d'être le moins émotionnel possible, bien que les émotions font partie de mon héritage et que je les assume. Donc, comme enfant du milieu, mon expérience a été tamponnée. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que des deux côtés, que ce soit par les aînés ou par les plus jeunes, les expériences me venaient après avoir été diluées par les deux côtés. Parfois, les gens interprètent cela comme n'avoir jamais eu assez. Et je sais que des fois, je l'utilise comme chantage.
quand j'ai besoin d'affection ou d'attention. De toute façon, je ne m'en excuse pas. Mais cela m'a donné la chance d'apprendre à mieux me connaître. Revenons à papa maintenant. Ma première vision de papa, c'était au campus de Kinshasa, dans les maisons du plateau. Je devais avoir pas plus de 4 ans et je le vois très nettement avec un pull en rayures mauve et j'ai même une vision claire de la matière. La seconde chose dont je me rappelle, c'est sa Fiat blanche. Mais ce dont je me souviendrai, que je n'oublierai jamais de mon expérience du campus de Kinshasa, c'est quand il a interdit au docteur de me couper le doigt. Donc, par accident, je le suivais et j'ai mis mon pouce de la main droite dans la porte et il ne restait pas plus, il pendait, il ne restait pas grand-chose. Et il a réussi à les convaincre et ça marchait. Et étant donné que je suis droitière, j'écris avec la main droite. Donc j'ai pu garder mon pouce et une partie de mon pouce, donc c'était pas tout ce qui était coupé. Et pour ça, je ne t'en remercierai jamais assez, papa. La deuxième chose dont je me rappelle et que j'aimerais partager avec vous, c'est mon expérience à Rigini. Les propriétaires de la CISA venaient régulièrement nous rendre visite, venaient dîner à la maison, papa les invitait à dîner. Et papa nous présentait les uns après les autres. Et quand mon tour arrivait, il me présentait toujours comme l'anglaise. Et cela m'a donné accès aux opportunités que j'ai aujourd'hui. Et encore pour cela, papa, merci. Je ne te remercierai jamais assez. Dans les souvenirs, je crois que le plus important, celui qui me tient à cœur, c'est le fait qu'à midi, chaque midi, il venait partager le repas avec nous. Et si les gens connaissent Kinshasa, à midi, c'est là où le soleil est le plus brûlant. Comme le Congo est traversé par l'équateur, comme tout le monde le sait. Et il faisait 1 heure pour venir, ou même plus, même 1 heure ou plus, traverser toute la ville pour venir manger avec nous à Rigini, pour un repas qui ne durait pas moins d'1 heure, je pense. Et il repartait au travail l'après-midi. Ça aussi, merci papa, merci pour ce sacrifice. L'autre expérience que je voudrais aussi partager avec vous, c'est qu'il nous a transmis son amour de la musique et de la danse rwandaise. Pourquoi c'est important pour moi? C'est que cela n'a pas de prix du fait qu'il nous a donné des racines. Et cela, personne ne pourra jamais nous les enlever. Et comme les Anglais le disent si bien, you know where you belong. Very important. En conclusion, je voudrais vous dire que papa a toujours placé la barre haute, que ce soit pour lui ou pour les autres. Et je sais que cela n'a pas toujours été bien compris par tout le monde, mais il était toujours à la recherche du meilleur. Étant son enfant, je sais qu'il m'a laissé un héritage lourd à porter, mais je lui promets que je n'arrêterai jamais de chercher le meilleur, que ce soit pour les autres ou pour moi-même. Et jusqu'à notre prochaine rencontre papounet, je te dis bon vent. Bavandimwe, uvuguwe navuga menshi. Kayitenkore namumenye nkuze, twahuriye Ishyanga mu Bubiligi. We akora doktora ye mu Bwongereza, yewe ndi mu Bubiligi muri Université ya Louvain. Icyambere yambwiye nuko yari inshuti ya mukuru wanjye Nyakarundi Jean, abenshi bazi bavuga ko yitwa Maître Nyakarundi. Nibwo twatangiye kumenyana cyane no gukundana. Arodia nawe akaba yaraziranye na Ranguda, umugore wanjye. Kuva ubwo rero twakomeje kubana nk'abavandimwe, kuko ntabwo byari ubucuti gusa. Icyo nishimiye ubu ngubu kandi nifuza ko cyatugumamo nuko yigendeye, kuko asinziriye
agasinzira atagahaguritse, mbese ugasanga hari nk'ikintu gishimishije cyane kuko atababaye cyane muri ibyo bihe bya nyuma. Nicyo umuntu ashobora kwifuriza inshuti ye n'umuvandimwe we. Kandi rero agiye kuko ari imfura ikomeye koko ku mico ya kinyarwanda yose, akaba kandi yari intwari muri byinshi. Uretse ibyo yabagamo kuva kera yigisha cyangwa se ayobora ibigo bitandukanye, yakomeje kwerekana ko afite umuco wa kinyarwanda kandi awusigasira ku bintu byinshi. Ntabwo navuga ngo aragiye, birababaje cyane, ariko icyiza cyabyo ni uko adusigiye urubyaro, kandi urubyaro atari urwe gusa, ari n'urwo yareze. Ibyo rero ndakeka ko ari umurage ukomeye cyane. Tuzagerageza uko dushoboye kose kugerageza kubaba hafi, kandi tuzi neza ko barizwe neza bose, bafite imico ya se na nyina twashimye kuva kera. Cyiza rero tumusezereho twishimiye, nubwo atuvuyemo ariko azadusigara ku mutima igihe cyose. Dukomere twese. Claudia, umuco watojwe mu buto bwawe n'uwo wasanganye uwo washatse bibaha kubaka rurakomera. Mugira abana, mugira inshuti. Uwo muco mwiza n'ubutwari nabwo bugaherekezwa n'urukundo. Ubuzima bwose ni urugamba, uwifite byombi aba afite intsinzi. Uwo mwabanaga ni intizo, yamuguhaye iramwishubije. Burya nayo kandi yiha beza, uzwe nuko atagaraguritse. Asize amateka mu bana yabyaye, akavugwa neza n'abamumenye. Komeza ubutwari kandi ukomeze abana, uramutse uguye ntibabyuka. Namenye ubwenge nsanga kwa Yamuje, kwa Munyangeyo, kwa Karyabwite ari urujya n'uruza. Ntabwo nareze niba ari inshuti, niba ari abavandimwe, ntabwo mbizi. Etienne yari urungano n'abasaza bacu bakuru, bakabaniye ku biraro. Ibiraro ni ahantu abanyeshuri bacumbikaga ko amashuri yabaga ari kure, abana bagacumbika hafi ya za misiyoni. Etienne rero akabana n'abasaza banjye baba kuri ibyo biraro. Mu biruhuko bakaza iwacu, bakajya iwabo, bakajya kwa base wabo bandi. Ibiruhuko byarangira bagasubira mu mashuri. Icyo nibukiraho cyane Etienne, iyo yabaga yaje mu biruhuko twarishimaga, mama akishima, papa akishima, abakozi bo mu rugo bakishima, ibintu byose bikajya ku murongo. Nkibuka rero ko habaga ari igihe amaronji yeze, izo oranje. Noneho Etienne akatujya gusarusha amaronji, akatugabanya n'abana b'abaturanyi, akadukinisha kwihisha, tukihisha mu bigega, bamwe tukananirwa kuzabivamo, Etienne akazurira kuza kudukuramo, tukihisha mu bishogoshogo by'amashaza. Mbese Etienne akaba inshuti y'abana. Ubwo kandi bwagoroba Etienne akaba ari kumwe n'ababyeyi mu nzu, bien sûr n'abo basaza bacu bakuru, bakaganira. Icyo baganiraga ntitukizi,
ariko aho mbereye mukuru Etienne yaje kumbwira ko babaga ngo baganira ibya politike kugeza igihe nyine ibintu bicitse turatandukana ariko mbere y'uko ikindi nibuka cyane turi abana Etienne yajyaga tujyana harya hakurya aho twitaga mu misezero ya Kayenzi yari imisozi miremire cyane habamo abatsobe benshi nawe yakuye uriya mugeni na Rodiya nuko aramurongora baragenda natwe dusigaremo abandi bajya mbese turatatana twese amahanga aratugabana Etienne aho ari i Burayi nibuka ko yajyaga yoherereza ababyeyi bacu amafoto y'abana bariya bakobwa twari dufite amafoto yabo ari ababebe batoya yasagaye iyo yose mu nzira zose intambara zagiye zibishwanyaguza ariko ibyo bintu byari bihari Etienne ntiyibagirwaga ababyeyi be ntiyibagirwaga bashiki be Imana iza kuduhuza dusubira duhurira i Kinshasa dusubira turinda imwe turakomeza ubuzima Etienne rero kukubura birababaje nyine ariko turashima rugira byose utashye Gitore utashye Kibyeyi utashye neza turashima Imana udusigiye izina ryiza mu muryango usize imvugo nziza mu Rwanda usize imbuto nziza y'urukundo n'ishyaka n'ubutwari abanyabigwi mubizi kuturusha ntabwo tuzakwibagirwa ariko nuko uje ku isi aba yitegura no kuyivaho ariko iyi mbuto watubibyemo y'urukundo iyi mbuto watubibyemo y'ubutwari tuzakora uko dushoboye tuzayihereze n'abana maze izasagambe no mu bana baba mu buvivi kugira ngo abana bacu n'abuzukuru bacu bazashobore kubyumva neza nibuka kera twari bato Tante Angelina baratubwira ngo araje ngo yazanye urugori twari bato tukibaza ngo urugori ari buze kuza rwambaye ku mutwe ariko tubona nta rwaje yambaye azanye abana babiri umwe w'incuke n'undi w'uruhinja ni ukugira ngo mbumvishe ubuvandimwe bwo kwa Munyangeyo bwo kwa Yamuje nuko Karyabwite urumva Angelina umukobwa wa Munyangeyo yazaga azanye urugori kwa Karyabwite nk'uruzanye kwa se wabo araza turishima uwo mwana ucutse iwacu hari ibibwana by'imbwa bya bindi bigeze heza biteye imbabazi umwana arabikunda aza gukundamo kimwe ati kikane ndagitahana mama aza kubwira muzehe ati rega umwana yashigiye ikibwana papa ati nimumubwire ko tuza kugishyira mu gitebo nazataha azagitahana igihe cyo gutaha kigeze bazana inyana ebyiri nziza rwose z'ishashi zikwiye Angelina imwe y'urugori rwa Angelina n'indi yo gusimbura icyo kibwana inyana zigenda ari ebyiri ndabyibuka ni kera cyane bagiheka abantu mu ngobyi Angelina n'abana barabaheka n'inyana zibari imbere n'ibihangara zibaherekeje n'ibindi ntazi byarimo bana bacu rero nagira ngo babwire ko ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane mugomba kuzamenya ko kwa Munyangeyo kwa Yamuje kwa Karyabwite bari abavandimwe de père en fils niko mu kizungu muvuga mukomere dukomezanye dukomeze Tante Rodiya tumurinde umwijima burya imfura ziramutinya mugira amahoro ndabaramukije muryango w'umubyeyi papa Etienne Kayitankore wasangana tubihanganisha kandi dukomeza umuryango muri ibi bihe twabuze umubyeyi wacu w'ingirakamaro ndabaramukije namwe babyeyi bavandimwe nshuti
chers collègues, ngiye kubaha ubuhamya bw'umubyeyi wacu Etienne Kayitankore nk'umwe mu bana mu banyeshuri bize muri Institut de Bibwe promotion ya kabiri 1981 nitwa Nemeye Manzi. Tubanje gushimira Imana ku mubyeyi washaje neza, n'ukuri n'ibyo gushima. Ngiye kubaha ubuhamya kumwe mu bamuzi kandi bagize igihe cyo kubonana nawe mu bihe bitandukanye. En 1979 ndangiza 4e année secondaire muri maths physique Imweso à l'Institut Kizito. Numvise Institut de Bibwe imaze kugira reputation, ifite qualification, abarimu bari qualifié, ifite inyubako kandi bavuga ko ifite sponsor, bavuga izina ry'uyu mubyeyi Kayitankore. Niho nagize igitekerezo cyo gushaka admission muri 79 nabaye admis muri 5e secondaire à l'Institut de Bibwe. Icyo gihe yari ifite 6e année, ariyo promotion ya mbere, yaje kurangiza 1980 igira réussite z'abanyeshuri 23 muri 27. Murumva ko yagize pourcentage ya réussite ya 85%. Natwe muri deuxième promotion ya 1981 ariyo nari ndimo, yagize réussite y'abanyeshuri 35 kuri 38, harimo abakobwa batatu babonye diplome. Mu kuvuga ngo ishuri ryatsinze kuri 92%. Byahise muri 80 ishuri riba irya mbere muri diocèse ya Goma kubijyanye na aspect pédagogique, discipline n'ibindi. Ninde utashima ubwitange bw'uyu mubyeyi wahagurutse agahagurutsa abarezi bavuye muri za kaminuza zitandukanye za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bavuye Kinshasa, bavuye muri Université de Kisangani, bavuye Bukavu, agahagurutsa ababyeyi n'urubyiruko, abayobozi pour faire l'Institut de Bibwe ya mbere, la meilleure école secondaire muri diocèse ya Goma. Uruhare yagize Papa Etienne wari uruhare wa leadership kandi niwe wari kwisonga. Kumenya umubyeyi Papa Etienne Kayitankore, nagize amahirwe yo kurangiza secondaire kuri Institut de Bibwe en 81. Kwitangira ikinshasa nibwo namenye uyu mubyeyi Papa Etienne. Icyo gihe yari administrateur délégué général de toutes les usines de ciment muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariyo yahoze ari Zaire, cimenterie di Zaire ababizi cyangwa se siza mu magambo ahinnye. Umubyeyi Papa Etienne Kayitankore yari afite personnalité, atinyitse kubera ses qualités, yarangwaga na gahunda, ordre, discipline et rigueur. Ariko ufite ikibazo yarakumvaga kagikemura au bureau, mu rugo, à la maison, ariko byose akabikora kuri gahunda. Murazi neza ko dans les années 1980 mu myaka ya za 80 hatumanaho nta transfert d'argent yabagaho, ariko Papa Etienne
yampaga amafaranga papa wanjye akayaha mukuru we muzehe Kamanzi. Amafaranga yampaga yagiraga icyo avugaho, yarambwiraga ati gabanya ntushake kumara inka za so shefu. Ikindi gihe akavuga ati aya mafaranga ntabwo ari ayo kunywera cyangwa ibindi bisa nabyo shefu. Yangaragarizaga rero aspect y'umubyeyi. Nari muto kuri we, nageraga iwe mu rugo Rigini, yampaga umwanya akanganiriza, yakundaga kubaza ku myigire y'ishuri, akavuga ku bijyanye na development y'akarere k'iwacu ndetse na discipline n'ibindi b'indangagaciro. Nari muto kuri we ariko yampaga umwanya. Nukuri yari afite position socio-économique yari hejuru cyane, ariko il me parlait des projets de développement kandi akaganiriza cyane ku ndangagaciro. Amahirwe rero yo kumushimira ariho dushobora kuvuga ngo Imana yarakoze. Amahirwe yabayeho yo kumushimira par les anciens étudiants de Bibwe. Tugeze mu Rwanda dusobanukirwa yuko twarangije turi abanyeshuri benshi bo muri paruwasi ya Bibwe. Tugira igitekerezo cyo kugira ngo dukore umunsi mukuru tumushimire n'abandi bamufashije kandi tumushimira akiriho. Imana yaradushoboje. Umunsi mukuru uraba wabereye Nyandungu le 14 décembre 2013. Niwe wari umushyitsi mukuru, n'abandi bari bahari. Ubwo twaboneyeho kumushimira kandi promotion zose za Institut Bibwe zari zihari. Twaramushimiye tumuha n'impano ndetse n'abandi bageze aho twabahaye impano zitandukanye, harimo abarezi n'ababyeyi. Ariko niwe wari umushyitsi mukuru kandi yagenze neza. Uyu mubyeyi yakoresheje neza rero position yari afite. Yabaye indashyikirwa kandi yakoresheje umwanya we neza, agira impinduka ikomeye kuri twebwe cyane ba paruwase ya Bibwe. Kugeza uyu munsi turacyasarura imbuto yabibye muri Institut de Bibwe. Ni byinshi twamuvugaho ku rugero rwiza n'indangagaciro. Rigueur dans la gestion. Plus de 15 ans à la tête des usines de ciment muri République Iharanira Demokarasi ya Congo. Professeur à l'université de Kinshasa, professeur à l'université du Rwanda, professeur à l'université libre de Kigali. Assise des produits fortement remarquables des anciens étudiants de Bibwe. Yatanze akazi, yishyurira abanyeshuri amashuri, acumbikira abanyeshuri iwe mu rugo, yanditse izina rye neza. Imana ishobora byose imwakire mu buruhukiro bwaho yateganirije abagize neza nkawe, kuko yagize neza cyane. Tumwifurije ubwami bw'ijuru. Mugire kwihangana, mukomere mu bihe nk'ibi bya COVID-19, kuko yari guherekezwa na benshi, kuko Institut de Bibwe ifite urubyaro.
mwakoze mukomere cyane